bagufashe bakagufungira ku Kagali hari hotegwa ryabayeho ngo watashye saa 3 z'ijoro saa 3 z'ijoro urataha mwahura no mu nzira bakakubwira ngo watinze gutaha nimba watinze gutaha icyo gihe urajya ku Kagali nujya ku Kagali uzata utanze amanda y'ibihumbi 10 n'igiceri cy'ijana aba ni abaturage batuye mu midugudu igize Kagali ka Gatare mu murenge wa Nyakariro biherereye mu karere ka Rwamagana bavuga ko barambiwe n'ifungirwa mu Kagali n'ubuyobozi bw'ako Kagali ku mpamvu abaturage bavuga ko ziba zitanumvikana ko ngo wagafungiwemo ashobora kuhamara iminsi irenze 3 hakiyongeraho n'amafaranga atagira gitanze batanga mbere yo gufungurwa saba abaturage gusaba gafungirwamo kuko n'amagare yabo n'ubuharaki hafungiwe kandi nayo ngo mu rekura hari amafaranga agomba gutangwa ese nangahe 10 n'igiceri cy'ijana bamufunguye iyo wabonye afatika bamuca ibihumbi 10 kandi akishura na yamana ico bamufatiye uho nza mbibona cyane ushiramo pe bagakufunga ariko uva mu yatanze yanze bikunze uva mu yatanze hari gihe amaramo iminsi himisi ibiri bakaba bamurekuza icyo ndakimubona nza nkunda kubibona ariko avama yatanze byanze bikunze akana yaguza uko byabiri kose amagari barayafunga byo hari n'ubu ngubu hari wasanga hari na yahizimo byo nza mbibona ni yakoze icyaha bakamufata baburi cyo abuza amafaranga mu mufuka bahita igare barifunga bagahita babika bamufatira igare bakaribika amafaranga bakwatse ntago tubizi nta gitatsi naki Aba baturage barasaba ko irifungwa ryahagarara ndetse n'amafaranga batanze agakurikiranwa kumenya irengero ryayo. Uko turarengana cyane. Si amafaranga y'amarundo. Y'amarundo usanga nabwo bayafungira umuntu. Ibyo turasaba yuko umuntu mugiye nta mikoro afite bagomba kumureka. Umurenge gurahari babasunikira no kumurenge wenda umurenge kuba ko ufite ubushobozi bwa Kagali bukareba uko bubigenza bo. Ubuyobozi bw'akarere ka Rwamagana bwavuze ko butakwihanganira amakosa buvuga ko n'ingero zaba mu bayobozi bakoze amakosa babikurikiranywe bwizeza abaturage gukurikirana n'iby'iki kibazo kigakemuka ni naho uyu muyobozi w'aka karere ka Rwamagana mbonye umuvunyira jabu yasabye abaturage kwirinda amakosa anahishura ko amanyanga bijandikamo nk'ubuyobozi bw'akarere buyazi ese ngo birirwa he ufunze cyangwa se gukora andi makosa nk'ayo baba bahakora iki kuri uwo muco wo kujya gutekera akanyanga mu rufunzo cyangwa se gukora andi makosa nk'ayo ngayo kandi makosa yose bayirinde ahubwo baba abaturage beza hari byinshi abaturage bashobora gukora bikabatunga gukurikirana ngo tube twamenya uwo ari we watubwira ati njyewe runaka yaba yarafungiye ku Kagali amenya n'icyo yaba yaramufatiye uwo ari wese baba barabigizemo uruhare twamuhana kandi twihanukiriye twisunze amategeko ni naho polisi y'u Rwanda ivuga ko bitemewe gufungira umuturage mu Kagali yizeza aba baturage kubikurikirana ngo uwabikoze akabiryozwa polisi y'u Rwanda yahereye yizeza aba baturage batuye ahangaha kubegereza sitasiyo ya polisi hafi uyu ni superintendent Hamuduni Twizera Imana umuvugizi wa polisi y'u Rwanda mu ntara y'Iburasirazuba ayo makuru ntago nari nyazi ko hari abantu bafungiwe ariko ubundi nta nubwo ntago amategeko abyemera ko abantu bafungirwa ahantu hatabugenewe akagari rero ntago gafungirwamo baramutse banabikora yaba ari amakosa bakora ku buryo bakwiye kubikurikiranwa turagikurikirana ni amakuru muduhaye turagikurikirana dukora n'inzego z'ibanze ku buryo tugira amakuru tukigiraho hari ababikora akaba babibazwa mu kwegereza abaturage polisi imirenge 16 yo mu gihugu intumbero ya polisi ni uko hagomba buri murenge ugomba kugira station police station gufungirwa mu tugari nk'imbogamizi zigaragazwa n'abaturage bigira ingaruka mbi nyinshi zabizeke n'umutekano ugiye kuhafungirwa ndetse n'umurinze utanabifitiye ubumenyi n'ingaruka mbi zishobora kubyara impfu nk'urugero rw'umuturage wigeze gupfira mu by'akagari ka Kabeza gaherereye mu karere ka Bugesera mu murenge wa Ririmo iki kibazo gifungwa no kwakwa amafaranga bya mu murenge wa Nyakariro mu karere ka Rwamagana mu kagari ka Gatare abaturage bagafashwe kubihagarika amafaranga yatanzwe n'abaturage ndetse n'abafungiwe amagare bagafashwa kuyasubizwa koza amakosa agafungwa n'inzego zibifitiye ubumenyi n'ububasha byo mu midugudu igize Kagali ka Gatare mu murenge wa Nyakariro biherereye mu karere ka Rwamagana bavuga ko barambiwe n'ifungirwa mu Kagali n'ubuyobozi bw'ako Kagali ku mpamvu abaturage bavuga ko ziba zitanumvikana ko ngo wagafungiwemo ashobora kuhamara iminsi irenze 3 hakiyongeraho n'amafaranga atagira gitanze batanga mbere yo gufungurwa saba abaturage gusaba gafungirwamo kuko n'amagare yabo n'ubuharaki hafungiwe kandi nayo ngo mu kuyarekura hari amafaranga agomba gutangwa ese nangahe 10 n'igiceri cy'ijana bamufunguye iyo wabonye afatika bamuca ibihumbi 10 kandi akishura na yamana ico bamufatiye uho nza mbibona cyane ushiramo pe bagakufunga
ariko uvamo yatanze yanze bikunze uvamo yatanze hari gihe amaramo iminsi himinsi ibiri bakaba bamurekuza icyo ndakimubona nza nkunda kubibona ariko avamo yatanze byanze bikunze akana yaguza uko byabiri kose amagari barayafunga byo hari n'ubu ngubu hari gihe wasanga hari na yahizemo byo nza mbibona yakoze icyaha bakamufata baburi cyo abuza amafaranga mu mufuka bahita igare barifunga bagahita babika bamufatira igare bakaribika amafaranga bakwatse ntago tubizi nta gitatsi naki aba baturage barasaba ko irifungwa ryahagarara ndetse n'amafaranga batanze agakurikiranwa kumenya irengero ryayo uko turarengana cyane se amafaranga y'amarundo y'amarundo usanga nabwo bayafungira umuntu ibyo turasaba yuko umuntu mugiye nta mikoro afite bagomba kumureka umurenge urahari babasunikira no kumurenge wenda umurenge kuba ko ufite ubushobozi butwa ka kagari bukareba uko bubigenza bo ubuyobozi bw'akarere ka Rwamagana bwavuze ko butakwihanganira amakosa buvuga ko n'ingero zaba mu bayobozi bakoze amakosa babikurikiranywe bwizeza abaturage gukurikirana n'iby'iki kibazo kigakemuka ni naho uyu muyobozi w'akarere ka Rwamagana mbonye umuvunyira Jabu yasabye abaturage kwirinda amakosa anahishura ko amanyanga bijandikamo nk'ubuyobozi bw'akarere buyazi ese ngo birirwa he ufunzo cyangwa se gukora andi makosa nk'ayo baba bahakora iki kuri uwo muco wo kujya gutekera akanyanga mu rufunzo cyangwa se gukora andi makosa nk'ayo ngayo n'andi makosa yose bayirinde ahubwo baba abaturage beza hari byinshi abaturage bashobora gukora bikabatunga gukurikirana ngo tube twamenya uwo ari we watubwira ati njyewe runaka yaba yarafungiye ku kagari bamenya n'icyo yaba yaramufatiye uwo ari wese baba barabigizemo uruhare twamuhana kandi twihanukiriye twisunze amategeko ni naho polisi y'u Rwanda ivuga ko bitemewe gufungira umuturage mu kagari yizeza aba baturage kubikurikirana ngo uwabikoze akabiryozwa polisi y'u Rwanda yahereye yizeza aba baturage batuye ahangaha kubegereza sitasiyo ya polisi hafi uyu superintendent Hamuduni Twizera Imana umuvugizi wa polisi y'u Rwanda mu ntara y'Iburasirazuba ayo makuru ntago nari nyazi ko hari abantu bafungiwe ariko ubundi nta nubwo ntago amategeko abyemera ko abantu bafungirwa ahantu hatabugenewe akagari rero ntago gafungirwamo baramutse banabikora yaba ari amakosa bakora ku buryo bakwiye kubikurikiranwa turagikurikirana ni amakuru muduhaye turagikurikirana dukora n'inzego z'ibanze ku buryo tugira amakuru tukigiraho hari ababikora akaba babibazwa mu kwegereza abaturage polisi imirenge 116 yo mu gihugu intumbero ya polisi nuko agomba kuri murenge ugomba kugera station police station gufungirwa mu tugari nk'imbogamizi zigaragazwa n'abaturage bigira ingaruka mbi nyinshi zabizeke n'umutekano ugiye kuhafungirwa ndetse n'umurinze utanabifitiye ubumenyi n'ingaruka mbi zishobora kubyara impfu nk'urugero rw'umuturage wigeze gupfira mu rugo kagari ka Kabeza gaherereye mu karere ka Bugesera mu murenge wa Ririmo iki kibazo gifungwa no kwakwa amafaranga bya mu murenge wa Nyakariro mu karere ka Rwamagana mu kagari ka Gatare abaturage bagafashwe kubihagarika amafaranga yatanzwe n'abaturage ndetse n'abafungiwe amagare bagafashwa kuyasubizwa koza amakosa agafungwa n'inzego zibifitiye ubumenyi n'ububasha ku mpamvu abaturage bavuga ko ziba zitanumvikana ko ngo agafungiwemo ashobora kuhamara iminsi irenze itatu hakiyongeraho n'amafaranga atagira gitanze batanga mbere yo gufungurwa si abaturage gusa bagafungirwamo kuko n'amagare yabo n'ubuharaki hafungiwe kandi nayo ngo mu kuyarekura hari amafaranga agomba gutangwa ese nangahe 10 n'igiceri cy'ijana bamufunguye iyo wabonye afatika bamuca 10,000 kana kishura na yamani ico bamufatiye uho nza mbibona cyane ushiramo pe bagakufunga ariko uvamo yatanze yanze bikunze uvamo yatanze hari gihe amaramo iminsi himinsi ibiri bakaba bamurekuza icyo ndakimubona nza nkunda kubibona ariko avamo yatanze byanze bikunze akana yaguza uko byabiri kose amagari barayafunga byo hari n'ubu ngubu hari gihe wasanga hari na yahizemo byo nza mbibona yakoze icyaha bakamufata baburi cyo abuza amafaranga mu mufuka bahita igare barifunga bagahita babika bamufatira igare bakaribika amafaranga bakwatse ntago tubizi nta gitatsi naki aba baturage barasaba ko irifungwa ryahagarara ndetse n'amafaranga batanze agakurikiranwa kumenya irengero ryayo uko turarengana cyane se amafaranga y'amarundo y'amarundo usanga nabwo bayafungira umuntu ibyo turasaba yuko umuntu mugiye nta mikoro afite bagomba kumureka umurenge urahari babasunikira no kumurenge wenda
umurenge kuba ko ufite ubushobozi butwa ka kagari bukare uko bubigenza bo. Ubuyobozi bw'akarere ka Rwamagana bwavuze ko butakwihanganira amakosa, buvuga ko n'ingero zaba mu bayobozi bakoze amakosa babikurikiranywe, bwizeza abaturage gukurikirana n'iby'iki kibazo kigakemuka. Ni naho uyu muyobozi w'akarere ka Rwamagana Mbonye Umuvunyira Jabu yasabye abaturage kwirinda amakosa, anahishura ko amanyanga bijandikamo nk'ubuyobozi bw'akarere buyazi. Ese ngo birirwa he? Ufunzo cyangwa se gukora andi makosa nk'ayo. Baba bahakora iki? Kuri uwo muco wo kujya gutekera akanyanga mu rufunzo cyangwa se gukora andi makosa nk'ayo ngayo. Nandi makosa yose bayirinde, ahubwo baba abaturage beza. Hari byinshi abaturage bashobora gukora bikabatunga. Gukurikirana ngo tube twamenya uwo ari we watubwira ati njyewe runaka yaba yaramfungiye ku kagari, amenya n'icyo yaba yaramufatiye. Uwo ari wese waba yarabigizemo uruhare twamuhana kandi twihanukiriye twisunze amategeko. Ni naho polisi y'u Rwanda ivuga ko bitemewe gufungira umuturage mu kagari, yizeza aba baturage kubikurikirana ngo uwabikoze akabiryozwa. Polisi y'u Rwanda yahereye yizeza aba baturage batuye aha ngaha kubegereza sitasiyo ya polisi hafi. Uyu ni Superintendent Hamuduni Twizera Imana, umuvugizi wa polisi y'u Rwanda mu ntara y'Iburasirazuba. Ayo makuru ntabwo nari nyazi ko hari abantu bafungiwe, ariko ubundi nta nubwo ntabwo amategeko abyemera ko abantu bafungirwa ahantu hatabugenewe. Akagari rero ntabwo gafungirwamo, baramutse banabikora yaba ari amakosa bakora ku buryo bakwiye kubikurikiranwa. Turagikurikirana, ni amakuru muduhaye, turagikurikirana, dukora n'inzego z'ibanze ku buryo tugira amakuru tukigiraho hari ababikora kaba babibazwa. Mu kwegereza abaturage polisi imirenge 116 yo mu gihugu, intumbero ya polisi ni uko hagomba buri murenge ugomba kugira station, police station. Gufungirwa mu tugari nk'imbogamizi zigaragazwa n'abaturage bigira ingaruka mbi nyinshi, zaba izeke n'umutekano w'ugiye kuhafungirwa ndetse n'umurinze utanabifitiye ubumenyi, n'ingaruka mbi zishobora kubyara impfu nk'urugero rw'umuturage wigeze gupfira mu by'akagari ka Kabeza gaherereye mu karere ka Bugesera mu murenge wa Ririmo. Iki kibazo gifungwa no kwakwa amafaranga byaha mu murenge wa Nyakariro mu karere ka Rwamagana mu kagari ka Gatare, abaturage bagafashwe kubihagarika, amafaranga yatanzwe n'abaturage ndetse n'abafungiwe amagare bagafashwa kuyasubizwa, koza amakosa agafungwa n'inzego zibifitiye ubumenyi n'ububasha. Ku mpamvu abaturage bavuga ko ziba zitanumvikana, kuko ngo uwagafungiwemo ashobora kuhamara iminsi irenze itatu, hakiyongeraho n'amafaranga atagira gitanze batanga mbere yo gufungurwa. Si abaturage gusa bagafungirwamo, kuko n'amagare yabo n'ubu harakihafungiwe hafungiwe, kandi nayo ngo mu kuyarekura hari amafaranga agomba gutangwa. Ese nangahe? 10,000 bamufunguye, iyo wabonye afatika bamuca 10,000 kandi akishura na yamani icyo bamufatiye. Ubu nza mbibona cyane gushiramo pe bakagufunga, ariko uvamo yatanze yanze bikunze uvamo yatanze. Hari igihe amaramo iminsi h'iminsi ibiri bakaba bamurekuza, icyo ndakimubona nza nkunda kubibona, ariko avamo yatanze byanze bikunze akanayaguza uko byabiri kose, n'amagari barayafunga byo. Hari n'ubu ngubu hari wasanga hari nayahizemo byo nza mbibona. Ntiyakoze icyaha bakamufata, babura icyo abuze amafaranga mu mufuka bahita igare barifunga, bagahita babika bamufatira igare bakaribika. Amafaranga bakwatse ntago tubizi, nta gitatsi nake. Aba baturage barasaba ko iri fungwa ryahagarara ndetse n'amafaranga batanze agakurikiranwa kumenya irengero ryayo. Kuko turarengana cyane, si amafaranga y'amarundu y'amarundu usanga nabwo bayafungira umuntu. Ibyo turasaba yuko umuntu mugihe nta mikoro afite bagomba kumureka. Umurenge urahari, babasunikira no ku murenge, wenda umurenge kuba ko ufite ubushobozi butwa ka kagari bukareba uko bubigenza bo. Ubuyobozi bw'akarere ka Rwamagana bwavuze ko butakwihanganira amakosa, buvuga ko n'ingero zaba mu bayobozi bakoze amakosa babikurikiranywe, bwizeza abaturage gukurikirana n'iby'iki kibazo kigakemuka. Ni naho uyu muyobozi w'akarere ka Rwamagana Mbonye Umuvunyira Jabu yasabye abaturage kwirinda amakosa, anahishura ko amanyanga bijandikamo nk'ubuyobozi bw'akarere buyazi. Ese ngo birirwa he? Ufunzo cyangwa se gukora andi makosa nk'ayo. Baba bahakora iki? Kuri uwo muco wo kujya gutekera akanyanga mu rufunzo cyangwa se gukora andi makosa nk'ayo ngayo. Nandi makosa yose bayirinde, ahubwo baba abaturage beza. Hari byinshi abaturage bashobora gukora bikabatunga. Gukurikirana ngo tube twamenya uwo ari we watubwira ati njyewe runaka yaba yaramfungiye ku kagari, amenya n'icyo yaba yaramufatiye. Uwo ari wese
babara bigizemo uruhare twamuhana kandi twihanukiriye twisunze amategeko. Ni naho polisi y'u Rwanda ivuga ko bitemewe gufungira umuturage mu kagari, yizeza aba baturage kubikurikirana ngo wabikoze akabiryozwa. Polisi y'u Rwanda yahereye yizeza aba baturage batuye ahangaha kubegereza station ya polisi hafi. Uyu Superintendent Hamuduni Twizera Imana, umuvugizi wa polisi y'u Rwanda mu ntara y'Iburasirazuba. Ayo makuru ntago nari nyazi ko hari abantu bafungiwe, ariko ubundi nta nubwo ntago amategeko avyemera ko abantu bafungirwa ahantu hatabugenewe. Akagari rero ntago gafungirwamo baramutse banabikora, yaba ari amakosa bakora ku buryo bakwiye kubikurikiranwa. Turagikurikirana na makuru muduhaye, turagikurikirana dukora n'inzego z'ibanze ku buryo tugira amakuru tukigiraho hari ababikora akaba ibibazwa. Mu kwegereza abaturage polisi imirenge 116 yo mu gihugu, intumbero ya polisi ni uko hagomba buri murenge ugomba kugira station, police station. Gufungirwa mu tugari nk'imbogamizi zigaragazwa n'abaturage bigira ingaruka mbi nyinshi, zaba izake n'umutekano ugiye kuhafungirwa ndetse n'umurinze utanabifitiye ubumenyi, n'ingaruka mbi zishobora kubyara impfu nk'urugero rw'umuturage wigeze gupfira mu by'akagari ka Kabeza gaherereye mu karere ka Bugesera mu murenge wa Ririmo. Iki kibazo gifungwa no kwakwa amafaranga bya mu murenge wa Nyakariro mu karere ka Rwamagara mu kagari ka Gatare, abaturage bagafashwe kubihagarika, amafaranga yatanzwe n'abaturage ndetse n'abafungiwe amagare bagafashwa kuyasubizwa, koza makosa agafungwa n'inzego zibifitiye ubumenyi n'ububasha. Alphonse Niyomugabo, Yongwe TV, Inyakariro yo mu karere ka Rwamagana.